Yesu nashimwe. Bene data, ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Nk'uko mumenyereye, nitwa Mugore Wera Egidia. Abo dusanzwe tubana, abadukurikira, abo tubana mu buzima bwa buri munsi, abo tubana mu biganiro byacu, Yesu nabaha umugisha. Ndabashimiye, Umwami Imana abiteho. Rero uyu munsi tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Hari ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye, nanjye nshaka ko uyu munsi turi burisangire. Reka rero tubanze dusenga Imana kugira ngo ibane natwe. Katwubahe Imana, dusenge. Uwiteka Nyiringabo, Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru, uyu mwanya turi imbere yawe, uyu mwanya turi imbere y'amaso yawe, mwanya tugiye kuvuga ijambo ryawe wahumekeye mu bitabo by'abanditsi. Uwiteka, turakwinginze ngo ubane natwe, utugirire neza. Tukibumbura akanwa tukivuga, wowe uvuge mbere yacu. Uwiteka, tukirambura amaso tujya kureba, wowe ubanze urebe mbere yacu. Uwiteka, reka amatwi agiye kumvira ijambo ribe ijambo ry'umumaro, kandi ribe ijambo rihumuriza imitima y'abera. Urakoze rero Databuja, urakoze kuri uri Imana, urakoze ko witwa Ndiho kandi uzahoraho ibihe byose. Icyubahiro ni icyawe, byose tubyatse mu izina rya Yesu, amen. Bene data, uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri muri Mariko ibice 10. Turahera ku murongo waho wa 47. Ni ijambo rivuga Yesu ahumura impumyi yitwaga Barutolomayo. Turahera ku murongo wa 47. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari we uje, ahera ko arataka cyane ati: "Yesu mwene Dawidi, mbabarira." Arakomeza, umurongo wa 48. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati: "Mwene Dawidi, mbabarira." Yesu arahagarara, arababwira ati: "Nimumuhamagare." Baramuhamagara. Impumyi barayibwira bati: "Humura, haguruka, araguhamagara." Nayo ita umwenda wayo, irabaduka, yegera Yesu. Yesu arayibaza ati: "Urashaka ko nkugirira nte?" Iyo mpumyi iramusubiza iti: "Mwigisha, ndashaka guhumuka." Yesu arayibwira ati: "Genda, kwizera kwawe kuragukijije." Uwo mwanya arahumuka, aramukurikira mu nzira. Yesu aduhana umugisha. Iyi mpumyi yari imaze igihe kinini ifite ikibazo cy'ubuhumyi. Yabaga aho ngaho. Urabyumva, iyo umuntu ahumye, byanze bikunze iyo agenda akenera umuntu ushobora kumurandata. Iyi mpumyi Barutolomayo yari ifite ikibazo cyane. Urumva, yarumvaga ariko ntago yabonaga. Ariko nubwo yumvaga, mu bintu yumvaga muri iyo minsi, yumvaga ko hari umugabo witwa Yesu, yumvaga ko hari umugabo witwa Yesu mwene Dawidi. Ariko akajya bati: "Nanjye nagira gute, nabona amahirwe gute yo guhura na Yesu? Nanjye nabona Yesu gute, ko numvishije ibye? Numvise ko Yesu akiza, numvise ko Yesu ahumura, numvise, narumvise, narumvise, ariko nanjye Yesu namubona gute?" Uwo munsi ngo agize Imana, ngo Yesu yaravuye i Nazareti. Ariko impumyi ngo iteze amatwi, igiye kumva yumva amakuru ko uwo mwanya ko hagiye kunyura umugabo witwa Yesu. Haleluya! Ngo arangije ngo iramwumva ahageze hafi aho. Buranga impumyi hari ukuntu ntabwo ziba zibona, ariko ngo zirumva cyane. Ngo agiye kumva yumva Yesu ageze hafi aho, irataka cyane, ivuza induru. Haleluya! Irataka. Ngo imaze gutaka, Yesu arabyumva. Ngo abari aho hafi baramubwira ngo ceceka, baramubwira ngo wivuze induru, ngo hora. Ariko yanga guhora, kuko yari yamenye ko Umwami Yesu yahageze. Haleluya! Uwiteka Nyiringabo, nawe ndakwinginze ngo uyu munsi umutakire, kuko arahari kandi kugira ngo akumve. Hari umunsi hari abarimo kukubwira ngo ceceka, uyu munsi hari abarimo kukubwira ngo hora, ariko wihora, ahubwo taka, kuko Umwami Yesu yahageze. Haleluya! Kuko nawe uyu munsi wumvishe ijwi ryiwe, nawe taka, takira Umwami Yesu. Hari ukuntu wamwumvise, hari amajwi menshi, hari ukuntu wagiye wumva akiza abarwayi, hari. Ukuntu wumvishije akora ibitangaza, hari ukuntu wumvishije agaburira abashonje, hari ukuntu wamwumvise nawe hari amatwi yawe, hari ukuntu yumvishije umwami Yesu. Ariko uyu munsi arahanyuze, uyu munsi arahari, uyu munsi akugezeho. Nawe ndakwinginze kugira ngo utake uvuze induru, wiceceka mu kibazo urimo, wiceceka mu bigeragezo urimo. Bikubwira ngo hora, oya wihora, ahubwo vuza induru cyane, kuko umwami wawe arakumva. Ngo nuko umwami Yesu arangije arabyumva, ngo arababwira ngo ibyo ndi kumva ni ibiki, ngo mwimucecekesha ahubwo ni mumubwira aze. Haleluya. Ngo barangije ngo baramubwira ngo ngwino. Umwami Yesu arabwira ngo ni mumubwira aze, kuko namwumvise. Nawe uyu munsi Yesu yakumvise, uyu munsi Yesu yakumvise. Mwene data humura, nawe uyu munsi gutaka kwa umwami Yesu yakumvise. Nubwo ari kukubwira ngo hora, ariko humura, uyu munsi Yesu yakumvishe gutaka kwawe. Nubwo warubabajwe n'umubiri, ariko uyu munsi Yesu yakumvise. Uyu munsi Yesu yakumvishe mu kibazo cyose warurimo. Humura, uyu munsi yakumvise. Nubwo bakubwiraga ngo ceceka, ariko humura, nawe uyu munsi Yesu yakumvise. Ngo barangije ngo barayibwira ngo humura. Haleluya. Maze iyo Yesu yahageze abantu bose batangira kuguhumuriza. Iyo Yesu yamaze kukugirira neza abantu bose batangira kukubera inshuti. Iyo Yesu yahageze uwakwanga agatangira kugukunda. Iyo Yesu yahageze buri muntu wese atangira kuguhamagara ataguhamagara, kuko Yesu yahageze. Haleluya. Abamubwiraga ngo naceceke, uwo mwanya niwe bamubwiye ngo humura, ngo humura. Nawe humura rero nshuti yanjye, humura mu byo uri guhura nabyo uyu munsi. Abo barimo kugutoteza, abo bari kukubwira nabi, abo barimo kukurenga, abo bose barimo kukubwira nibo bagiye kongera bakubwire ngo humura. Haleluya. Ngo barangije baramubwira ngo humura, ngo kuko aravuze ngo ngwino. Barangije ngo yamumye nayo ngo ihaguruka vuba vuba, ngita imyenda yari yambaye. Urumva hari ibintu yabaga yifubitse aho ngaho, yabaga yicaye, yahoraga afite ibintu nyine yifubitse aho ngaho, ntabwo amenyaga ngo imvura irakubye cyangwa imvura iragwe, ntabwo yabibonaga. Ariko arangije ngo arahaguruka bwangu, kuko umwami Yesu avuze ngo ngwino. Arangije ata ya myenda yiwe aramwegera. Ngo Yesu ijambo yamubajije, yaramubajije ngo urashaka ko nkugirira nte? Haleluya. Nawe uyu munsi Yesu arimo arakubaza ngo urashaka ko akugirira gute? Ni wowe uzi neza ibyo ushaka Yesu kakugirira, ni wowe uzi neza ibyo ushaka ko Yesu yakukuramo, ni wowe uzi neza ibibazo ufite, ni wowe uzi neza akababaro ufite, ni wowe uzi neza ibikugoye, ni wowe uzi neza inzira urimo gucamo muri uyu munsi. Ntago abandi babizi, ariko umwami Yesu uyu munsi arimo arakubaza ngo urashaka ko nakugirira gute? Haleluya. Uyu munsi nawe Yesu arimo arakubaza nshuti yanjye ngo akugirire gute? Ngo impumyi irangije iramubwira ngo icyo nshaka, ngo icyo nagushakagaho mwami wanjye, ngo nuko nagira ngo mpumure. Haleluya. Ngo Yesu arangije aramubwira ngo genda kwizera kwawe kuragukijije. Impumyi irangije ako kanya irahumuka, imaze guhumuka ngo ako kanya irangije ikurikira umwami Yesu. Haleluya. Nawe nshuti yanjye, umwami wawe arimo arakubaza ngo mbese urifuza ko yakugirira gute? Ngo mbese uruhijwe n'iki? Mbese ni igiki kikugoye? Ese ni igiki wifuza ko umwami wawe yagukorera umunsi wa none? Ariko ngo impumyi irangije ambwira ngo ndifuza ko wampumura. Nshuti yanjye, nawe uyu munsi ndakwinginze, ni wowe uzi ibyo wabwira umwami wawe, ni wowe uzi ibyo umwami wawe umukeneyeho. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi umwami wawe arahageze, umwami wawe arahari, umwami wawe akugezeho uyu munsi mu kibazo warurimo. Umwami wawe mu byari bikugoye, umwami wawe arahageze. Nubwo hari abakubwiraga ngo hora, nubwo hari abakubwiraga ngo ceceka, ariko humura, nibo bagiye kongera kukubwira ngo humura, ngo kuko umwami Yesu ngaratubwiye ngo ngwino. Haleluya. Nawe rero humura nshuti yanjye, komera, kuko umwami wawe arahageze. Ahubwo wowe icyo usabwa ni ukumubwira ngo ndashaka ko wankiza iki ngiki. Ni wowe uzi icyo ushaka ko yakugirira neza, ni wowe uzi ibikugoye uyu munsi, ni wowe uzi birimo kukuvuna, ni wowe uzi inzira urimo kunyuramo, ni wowe uzi neza uburwayi ufite, kandi nta wundi muntu wo kubukuvura, nta wundi muntu wo kubugukiza keretse umwami wawe ari we umwami Yesu. Haleluya. Impumyi yari yarumvise ariko igira amatsiko ikaba ngo nanjye birashoboka yuko nanjye Yesu namubona, birashoboka ko nanjye nazumva umwami wanjye angezeho, nanjye akanyiza, ko numva akiza abantu ibibembe, ko numva akiza abantu, ko numva nanjye uwo mwami namubona. Haleluya. Ariko impumyi irangije ihagarara mu kwizera ngo icyo nzi cyo igihe kizagera nanjye umwami wanjye nzamubona. Umunsi umwe rero agiye kumva yumva umwami warahageze. Haleluya. Nawe umwami wawe uyu munsi arahageze nshuti yanjye. Nawe umwami wawe uyu munsi akugezeho. Umwami wawe uburiri uryamyeho umwami wawe akugezeho. Mu kibazo wari umwami wawe akugezeho. Witaka cyane, vuza induru, mubwire ngo ndahari, mubwire ko urwaye, mubwire ko ushonje, mubwire ibikugoye, mubwire ibikuvunnye, bimubwire byose, kuko yiteguye kukubaza ngo urashaka ko nkugirirane, kandi yiteguye nawe kukugirira neza. Haleluya. Nshuti yanjye rero muvandimwe, komera kuko umwami wawe arahari, kuko umwami wawe akuri iruhande. Mu byo wari urimo gucamo byose umwami wawe arahageze, mu ngorane wari ufite, mu bibazo wari ufite, ibyo ari byo byose umwami wawe arahageze, kandi ubimubwire byose utagize na kimwe usiga, kuko byose arabishoboye kandi yiteguye kukugirira neza. Rero nshuti yanjye muvandimwe, mwene data, dusangira urugendo rujya mu ijuru, tukiri kumwe muri iki tukiri kumwe hano kuri iyi si, ndakubwiye ngo humura, kuko nawe umwami wawe arahageze kandi aje kukugirira neza. Murakoze rero, umwami Imana abahe umugisha, ndabashimiye cyane abo dukomeje kubana, umwami Imana abahe umugisha. Naho ubutaha, bye bye.